n'umwanya natanze, ariko nyine menya ko ari intambara z'akazi. Nigeze kuja ahantu hano Gidurayi ngo ndangize semeni amina use nuzizamuyeho data ngo ndangize ngezeyo turatara. Nari isomye ijambo rivuga riri mu gitabo cy'Abakorinto ibice Abakorinto ba 2 ibice 6 umurongo wa 3 haba ngo ntitugire igisitaza dushira mu nzira y'umuntu wari we wese kugira ngo umurimo wacu utagira umugayo. None ngo arangize amaze ntera akaririmbo kamwe kavuga ngo Uwiteka Imana Nyiringabo, reka amahema yawe ni meza, mutima wanjye ujya wifuza ibikari byawe kandi biwutera kuza. Mana yaje mwami waje, ariko abantu baba mu nzu yawe, abo babasha kugushima ubudasiba, babasha kukurinda ubudasiba. Iyo banyuze mu gikombe cyitwa baka, bagindura ahantu h'amasoko. Pastor arambwira ngo icara, ngo uyu musore atubwirije neza ngo nimukenera gukida icyumweru ngo tuzamutumire. Bama baririmba guhera saa 12 bageza saa 2 ndataha. Ndabati Imana ihabwa icoro ko gusa nasomye ijambo gusaba kumva ngo ntiyagira umuntu ushira igisitaza mu nzira y'umuntu ari wese byumvikanye. Ahandi barambwira ngo nkuremo ibintu ngo bibiri, ngo ntuvuge ngo uburozi hano ngo n'ubusambanyi hano Kasarani hano iwacu. Paulo rero yandikira Timoteyo aramubwira ngo ntawaba umusirikare ngo yishyire mu z'ubugingo abakinesheje umuntu wese wamwandikiye kuba umusirikare. Semena amina. Nimba ukeneye kunezeza umuremyi wacu nuko ugomba kuba umusirikare kandi ukagira amahame y'abasirikare. Twaraye tweretswe hano isi irashira, twaraye tuberetswe niturangiza gutya ijambo gutya neza turatarama. Kandi ashobora kuba ari nk'ijyambere mvuze ko neretswe kandi zanerekwa ngahisha, ariko zanerekwa cyane natangiye kwerekwa muri 2011 i Kamembe. Nimushaka mureke kwikiriza ubundi twigwaneho. Iwacu nababwira ngo ubundi twigwaneho. Banyikiriza batanyikiriza kubera kuko abantu bunyine bafite ubukonje bwo mutima, kubabwira ngo nibikirize byabaye ikibazo, kubabwira ngo nimuzamura amaboko byabaye ikibazo, kubabwira ngo nimuze gusenga timwakaza muterana mukuzura hano nukubera ko abantu batakiza. Ukuba mwabaye benshi kubera ko mwebwe mwaje abaho umoje. Iyo mutekereza uko mungana muvuye hano basigara ko bangana, ariko uko abantu bari hano ko barazerera hano mu hano ko barabeya umusirikare wa Kristo ngo yishyire mu z'ubugingo ngo abakine ntiwo mu musirikare ngo nurangiza wivange n'isi ngo nurangiza unezeze wakwandikiye ubusirikare. Ntibishoboka ko kwandikwa mu busirikare ngo nurangiza uje mu z'ubugingo shobuja ngo abinezererwe. Ni amafuti aza kwaka akazi. Bundi ijuru rigereranywa n'ubwami bwa hano mu isi. Semena amina. Kuko ubwami bw'isi bufite amategeko, buri gihugu gifite amategeko akiranga. Ubwami bw'ijuru rero nabwo bufite amategeko aburanga. Umusirikare rero agira ibimuranga. Ijambo rya mbere, ashira ubwoba. Amen. Ibintu birindwi biranga umusirikare. Ijambo rya mbere, umusirikare azashiruka ubwoba. Umusirikare azashiruka ubwoba bugashira.
ntabagitinya oya. Ariko dufite abantu benshi biyita abasirikare bari mu gutinya abagore b'abarozi. Muriya mureke mbabwire, niba hari abantu bagomba gutinywa ni abasenga. Ariko twebwe abantu bari mu kwigira ngo ni abasirikare niba bari mu gutinya abarozi. Nguriya mukecuru ngo ari mukundeba nawe mu ikanisa, ngo je ndi mukunda nguriya musaza ngo handeba nawe mu ikanisa, ngo kandi ngo sinzi ngo wenda hari gahunda bahankorera. Nta musirikare wovuga gutya, nta musirikare wovuga gutya. Umusirikare aza sheringa gusa, haleluya yiwe ikamisharinga muri wa mukecuru nimba mufite imigambi mibi cyangwa umusore. N'ubu nyine abasore basigaye baroga. Hari ubusore busaze buhaburoga buhabukora ibitangaza, bw'ubukobwa n'ubuhungu busaze ko bararoga. Rero ikiza kiranga umusirikare ubwa mbere arangwa no gushirika ubwoba. Niba usugana mu buzima bwawe ufite ubwoba, utinya abarozi, utinya ibiki, uzomenye kuko turi umusirikare. Kuko umusirikare aba ari hejuru y'ubwami bwose buri muri icyo gihugu. Nimba hari ikintu gikontorora igihugu ni igisirikare. None se nimba igisirikare aricyo, uriya polisi ndiyo kanga umusirikare. Polisi ni umuturage. Umusirikare aba afite, iyo umusirikare asinzira igihugu kiza giterwa, kandi iyo gitewe kirafatwa. Kandi igihugu ni wa mutima wawe. Iyo Satani awufashe gutya ubugiye. Semenamina. Rero nimba uri umusirikare wa Kristo, ubwoba ntibukakugereho. Kuko Bibiliya ijambo ry'Imana rivuga ngo abanyabwoba bose ntibazinjira mu bwami bw'Imana, kandi abanyabwoba ni aba Satani. Kubera kuko umusirikare wese wemera Yesu, uzorebe akana k'akayumbe k'agakobwa cyangwa agahungu gafite akana agakobwa kabaye agasirikare kazaga utumye kari kuvuga kinini gifite imbaraga, gifite amapembe, akamagira ngo yamubonye kandi atamubonye. No kubera kuko kakana kaba kahudumiye, kaba kari muri network, kaba gafite network y'ubusirikare. Niyo mpamvu katasa kanagira n'ubwoba. Bibiliya ijambo umuririmbyi ndiko arimbye aravuga ngo nubwo yaba ari umwana muto ngo usi gusenga ngo ndazagira ubwoba. None ubwoba ufite ubwoba ufite n'ubwiki urarudasinze. Aho iyo transport ndayiririmbiraho, nzandirimbira kuri plus 1 kabiri no kwizera kuzamuka, sinzandirimbira kuri mwe. Ati nimuze musange kuko ndumugwa neza, naje nzabaruhura. Kwiye bufite n'ukwiki urarudasinziriye, kandi data yaratsinze. Yewe mwana w'umuntu, Yesu nakubohora, uzahora ugenda wemye kandi uzitegeza, uzuye umunezero. Tuzashishira no mubiganize, uzavuga amahoro, uhumeka amahoro. Nimbona geza mw'ijuru ndamubabara ukiriho, zarambura amaboko vuge ndishimwe mukiza. Yesu nakubohora, uzahora ugenda wemye kandi uzitegeza. Rero utinyuke kubera kuko umusirikare wese tagira ubwoba. Umusirikare ntagira ubwoba. Umusirikare ntagira ubwoba. Jambo rya kabiri, umusirikare aza yitanga. Buriya umusirikare niwe muntu wa mbere utikunda. Iyo ubaye umusirikare ntuba wikunda, uba ukunda igihugu ugakunda n'abanyiri igihugu cyawe. Rero biba bisaba kugira ngo witange, buri teka ryose aba yiteguye gupfa apfira igihugu. Amen. Timuzi wacu washize abantu benshi bamwe bagiye gutabara, abandi dusigara ino kubera ubwoba, kubera kudakunda igihugu ndetse no kudakunda ubwoko bwacu. Kuko iyo tubukunda tuba twaragiye natwe ngo tuyitange dupfeka abana, ariko turi hano kubera ubwoba.
umusirikare rero aba ari tayari gupfa iteka ryose. Kandi nimba avuze umusirikare w'isi, uzi utekereza n'umusirikare w'ijuru niko agomba kumera. Ugomba kwitangira abakristo, ukaza witangira bene data. Bibiri ijambo ry'imaze semena amina, semena amina. Hari abantu bamwe bazabaza mu ikanisa, ntibazatanga isadaka, ntibazatanga haleluya, ntibazabikiriza haleluya, ntibaza baririmba, ibo baraho ni bati bato. Dutahe tuje gusenga tugire ariko tawandi atalima Yesu tawandi tibitiro lili umutula kelagwa mala kuona abantu bali mugenda n'umushengelo mwingi mu mutima kutingagira ngasiga byose byongalangiza Yesu umwa mukatubulula tayohobe masoga abantu siga byose byulimukora bili byacanya kinini lakisenyaga nilimufile kalinga soma masomo mingi kalimbikani bulamba bwisha kugila ngo nilongulushagwa kutingagira gasiga byose byongalangiza Yesu umwa mukatubulula. Semena bino umusirikare azayitanga. Jambo rya gatatu, umusirikare aba yiteguye urugamba buri gihe. Iyo uri umusirikare uba witeguye urugamba, kandi turwana na Satani, turwana n'isi. Umuntu agira abanzi batatu. Umwanzi wa mbere ni Satani, umwanzi wa kabiri ni isi, umwanzi wa gatatu ni uyu mubiri. Nubwo tusiga neza, nubwo tugirira neza, ariko uzumenya ko mu banzi bawe batuma utazoraga ubwami bw'Imana n'uyu mubiri urimo, kuko uragusuka gukora ibibi kugira ngo unezeze. Kandi iyo unejeje umubiri ubabaje uwakwandikiye umusirikare. Amen. Iyo unejeje umubiri ubabaje uwakwandikiye ubusirikare. Turi kuganira hejuru y'umusirikare wa Kristo, umusirikare Yesu yanditse adakeneye kuko agomba gusubira mu by'isi, kuko nusubira mu by'isi urabutanejeje wakwandikiye ubusirikare. Jambo rya kane, ntiyikunda. Jambo rya gatanu, umusirikare arangwa n'intwaro. Intwaro. Semeni amina. Abantu bazanye biriya muzamure turebe. Ese kamerama kura mfata ngaye cisha ucya mu bantu bazanye za bibiri, uzu watungagaho gantu ukasutunga jenyine. Muzamura bazanye za bibiri. Apana zo muri telefone, bibiri zo muri telefone ndabizi ko zuzuye. Ari amajambo amwe usanga barayakuyemo. Mana yoheze umusha ninka abantu batageze icumi mu iteraniro. Bwana sasibiwe. Bibiliya iravuga ngo semena amena ngo mutware inkota ngo ari ryo jambo ry'Imana, ngo iyo niyo muzabasha kuzimisha wa muri wa yamyambi ya wa mubisha. Semena amena. Inkota ari ryo jambo ry'Imana. Na Yesu umwana w'Imana yatsindishije Satani kubera ibyanditswe. Sata biranditswe ko umuntu atagomba gutungwa n'umutsima. Sata biranditswe ko umuntu agomba gutungwa n'amagambo ava mu kanwa. Biranditswe ngo ntukagerageze Imana yawe. None bavandi, tuzoba abantu gusa gusirimba, tuzoba abantu bakorari ariko tutagira ijambo. Ninde musirikare woza ku rugamba akagenda yitwaje ibikoresho byose ariko nta ntwara afite? Ntibishoboka. Turaza tukaririmbana, niyo mpamvu dusambana, niyo mpamvu twiba, niyo mpamvu tubesha, niyo mpamvu tugambana, niyo mpamvu dukora ibintu byose biteye isoni, kubera ko titugengwa n'ijambo ry'Imana. Kandi biri ijambo ry'Imana ngo nimwamenye ukuri tuzokumenya binyuze mu ijambo ryayo.
Kama ni kuimba na shetani anaimba, wala kuimba sio njia ya uzima. Nakwambia usijivune. Kama ni kuruka na shetani anaruka, wala kuruka sio njia ya uzima. Nakwambia usijivune. Kama ni kuhubiri na shetani anahubiri, wala kuhubiri sio njia ya uzima. Nakwambia usijivune. Natangaza mulango, natangaza mulango wa uzima ni Yesu. Mulango wa uzima ni Yesu. Nimba dukeneye kubona Yesu, Yesu tumubona mu ijambo ry'Imana. Nimba tudafite intwaro, semena amina, tuzorwana gute? Tuzomenya urugamba gute tudafite Bibiliya? Kandi twese hano turazifite, ziri mu mago, ziri mu rugo. Bwira mugenzi wangu iri mu rugo, iri mu rugo. Ko mutamubwira ese murarakaranye? Uzoza wicarana n'umuntu uzubanza umuramutse umubwira ati Imana ishimwe kuko yabiteguye ko tugomba kwicarana nawe. Amen. Akubera umugisha na umubera umugisha. Ariko wa wundi uzusakuza, wa wundi ugomba kumucayira kure kubera kuko wa wundi ndabafite network hejuru, abakeneye kukubuza kumva Imana. Intwaro dusabwa gutunga ijambo ry'Imana, kandi kuritunga hari ukuyigira, hari no kuyigendana ariko utanayisoma, cyangwa se akaba kuyisoma ariko udakora ibyo gusaba. Ariko Bibiliya irasaba ngo tuyitunge, tuyisome, dukore ibyo ishaka ko tugomba gukora. Amen. Tuba ubuzima bwa Bibiliya ibyo dutegeka. Tureke kuba abantu bo kubaho tudafite ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu semena amen. Mureke babwire, ubu nyine yinjiye umuyisilamu umwe hano, twotaha twemeye izayavuga. Wizunguza umutwe, wizunguza umutwe. Abayisilamu bazi ivyanditswe, aza kubwira, nigeze kuganira nabo, azi cyanditswe, aza kubwira akakubwira ahantu hamwe ukazamufata se uyu mutipe iwe yasomye birajyanye. Iwe asoma Bibiliya kugira ngo afata Korani, agafata na Bibiliya akabisoma kugira ngo azohangane. Urumva? Nono agashaka ya masambo aza gutera. Uzarebe n'abantu umuntu yoba gatoya, azayoba kukashambo gatoya, akamagenda ukabona arahenangutse neza, ararengutse. Niyo mpamvu nimba tudasoma ijambo ry'Imana, abantu bazaza kandi batwosha, inyigisho zizaduka zitujane kubera kuko tutigeze tumenya ijambo ry'Imana. Ariko mutunga ijambo ry'Imana. Amen. Semeni haleluya. Umerewe neza? Imana yoheze umugisha. Cya gatandatu, umusirikare arangwa n'umwambaro, uniform, teni. Bibiliya semena amina birasaba kugira ngo tutware, tugendane intwaro, tugendane n'imyambaro. Imyambaro yacu, imyambaro ifashe. Semena amina. Tugira itandukaniro ry'abantu bo hanze. Imyambaro n'imirimo yacu, ingeso zacu hano hanze imbere y'abapagani. Abapagani nibatubona bahereko bahimbaza Imana kubera imyitwarire yacu myiza. Semena amina. Twambare twikwize. Ubundi semena amina, usanga abantu benshi bavuga kuko imitima yabo itabacira urubanza, kandi buriya hari imitima imwe yabaye akahebwe bagiciga urubanza. Umutima nta muto ukigucira urubanza, ukumva kuko kwambara uko wambaye nta kibazo, kumva kuko kwambara ipantaro ideshire n'amahoro, jewe utancira urubanza nta kibazo. Kwambara mini jipe, kuyambara jewe umutima utancira urubanza nta kibazo. Erega umuntu wese uzi umwuka w'Imana, umuntu w'umusirikare agira umutima uzumugira inama. Ariko n'ubumva nta nama wa mutima urakubwira, uzomenye kuko utakira umusirikare. Ntabwo uzobura umusirikare. Umusirikare asa yambara yuzu, yayambara umutima
umutima nama ukambwira ngo nubwo ugiye gusenga iwuzuzanye tsiyo kujana mu materaniro. Hey! Semena mina. Ukakubwira ngo nubwo wayugenda, ukuwambaye, ukuwiyogosheje, ukugize ntabwo ari ibyo. Hindura. No, wewe warangiza ukananira wa musirikare waho gukomanga, ukamunanira ariko yakubwiye. Ariko hari abandi bo nta kibazo. Twarangiza tukaza. Sarire, semena mina. Muzi kuko hari impano zimwe Imana iri mu kuduheza. Twarangiza za mpano zikadutera kwizamura kandi cyane abacuranzi, abaririmbyi, abahanuzi, abavuga butumwa. Abo bantu bakomeye Satani arabateye. Uri mukona umuririmbyi akaririmba neza ukabona ararimbye ijuru yamanutse. Bwaca mu gitondo kamusanga yateretse umusatsi yatangiye kukaraga. Yabaye umusitari ngo ni umuririmbyi ku giti cye. Uri ku giti cyawe nyine, turi ku giti cy'Imana. Ngo ndi umuririmbyi ku giti cyaje. Areka abaririmbyi ku giti cyabo. Barasibiwe ngo ndi umuririmbyi ku giti cyaje. Kandi nta ndirimbo nimwe arahimba azaririmbiza abandi. Ejo bundi barantumiye hano mwarantumiye nk'umuririmbyi ndaza nk'umuririmbyi. No nibaza ukunda umuhamutumira ngo singa ruboneka. Singa. Areka ibyo nibyo byisha abantu. Bakumanika kuri ntuzi kandi dufite abayumbe bo kuri kamera. Kamera iyi ngiyi imaza abantu. Turi mu gusirimba kubera kamera, tukaza kwifotoza. Waje hano witeye makeup, waje hano abakristo bimperuka. Iyi kamera iyi baza bakureho gutya bakagusoma bakamenya uriwe. Imba mutabizi. Iyi kamera yase ariyo kugira ngo semena mina ubutumwa bugere kure, ariko kubera abantu besi bakeneye kuri kamera kugira ngo barebe. Simbuke kugira ngo bande umva kubwira uruwo kuri kamera, ariko Imana ndikuzi nk'umusirikare wawe. Kubera ko umusirikare aza yitwararika kugira ngo atagigwaho n'umugayo. Umusirikare wa kamera aza akora ibintu byose kugira ngo kamera imubone. Ariko umusirikare nyawe sindagisimba. Birasaba kugira ngo n'imyambaro yacu, imyambaro ifashe, imyambaro ikwiriye. Oya uraje kubisaka miniyano kuragenda wabyina. Kurabyina wamanura, kuramanura iki? Iyo uretse ikazamuka kubera ko waje ubizi. Tizoba ndende kubera kuko waje kuzina hano. Waje uzi uko ari ngufi, kurayibyinira hano uzi ko ari ngufi kazikomeza kumanura. Abakristo ba kamera. Nimushake ndimugongere kumpesa ambwirize hano. Abakristo ba kamera. Bwana sasibiwe. Niyo mpamvu abantu besi mbabwire mu zukuri. Si umusirikare wanditswe mu gitabo cy'ubugingo, ni umusirikare wanditswe kuri YouTube. Wanditswe kuri YouTube. Abantu bese bakuzi kuri YouTube, ariko mu bwami bw'Imana ntibakuzi. Umusirikare rero arangwa n'imyambaro. Ukambara ukikwiza, ugafunga neza, ugafunga igitoko ngiki nafunze. Ko murano ko nafunze igitoko kandi kiza kingora cyo cyane. Umunsi umwe nafunze igitoko, abantu nk'abangaye baranyandikira bambwira ati icyo gitoko wafunze tikikubereye. None naje ndimukomeza kuciyata nkiyata na costume, kuko nigeze kuja kubwiriza ahantu kibuye ngenda ntagira costume. None ngo arangize kandi nari mfite imwe ya murumuna wanje kuko iwe aransumba akaba na munini. None ngo nyambare ipantaro iba ndende n'ikoti riba rirerire kubera ko ansumba. Ndabatira indindi jana ndasarishiriya mu bantu. Tereka ngihorere ndagenda ndushati. Bimbere ikibazo nyine ngo nagenda nta costume. Ubu ndazifite nyinshi ziri mu nzu ariko nazo zarananiye. Kubera kuko nzanganira ngo nambara utuntu tworoshye
confidence yo kwambara neza. Musi umwe nabaga mu ikorari Bukavu muri Injiri, ngo arangize abakobwa bambara nabi, bambara twa mini jipe, bakaza ku ikorari batinze, nabaga mu ikorari. None ngo arangize icyo kintu cyarantangaje, kurumva wandize ndashima ko twazananize, sizi ukuntu byacitse, ariko no kubera umuriro wagiye wari watuva, waradukutiyemo nabi. None ngo arangize ngiye gusoza, ngo arangize baratubwira ngo noneho bagiye gukuraho amategeko ngo kugira tuyoborwe n'umwuka wera. Bama yashira, bama tubwira tuyoborwe n'umwuka wera. Umuntu akamaza saa 11 tugahura tuvuye kurepeta. Yewe kurayoborwa n'umwuka wera tihinye. No, ba president bonaga twatuyoborwa n'umwuka wera, kandi abatayoborwa n'umwuka wera bagomba kuyoborwa n'amategeko. Amadusha imitegeko. Tagusiga inzara, takwambara mini, takogosha ingohe, tagusiga bya bindi muzamusiga hano, tagusiga ku munwa. Amen. Amaza amategeko arakomeye. Abana bo muri korante bigeze bavuga banyina nibo barekarana ngo abana bacu murashaka kuko bazojinga. Ngo murashaka ko abana bacu bazojinga. Abana batuje pe. Bamabireka kandi barabireka. Banyina nibo basaze. Ngo abana bacu mubarekera uburenganzira. Baro baje kwa abapasteri nuko nyine barasa kandi badushiraho abantu basura muri kawaida. Kuko turi umusirikare. Umusirikare arangwa na discipline. Discipline umusirikare tashobora kurasa shebuja batamubwiye ngo rasa. Umusirikare ndashobora kuvana ngatabanye kashe kasarani atasabye ikibari. Umusirikare tashobora kwinjira hano mu ikanisa ngo narangiza aje mu bindi bintu ibyo ari byose usibye ico yaje gukora mu hano. Ariko dufite abasirikare benshi kubera kuko hano nta discipline dufite. Turagenda umuntu akava hano akagenda wenyine gusa ngo ni umuvuga butumwa ku giti canje. Umva usimbamva abantu bakunda kugenda bonyine baba bakeneye amasadaka, baba bakeneye sadaka. Ngo nijana ndizeye ngo baraduheza sadaka ngo wenda ngo ribe nimba ushaka ifaranga pagasa ubona ifaranga, ariko nuza kuvuga ubutumwa kubera ifaranga tuzovuga ubutumwa buhindura abantu n'ifaranga ntazuzobora. Uzobwiriza nibarangiza bagutangishiriza ifaranga, nibarangiza banazirye wowe nurangiza ugende na mugu ugenda urawuma abantu ngo abantu bakwinye ifaranga nuko wahagurutse ugiye gushaka ifaranga. Kandi hano tituza gushaka ifaranga. Kunda kuyabwira narabivuze hano hirya twari turi kwa aha muri Eshadai. Narababwiye ngo jewe sifite ikibazo, nizoza nkenera kuja mu ivuga butumwa, nzoza mpagasa mbona ifaranga nitwaza ifaranga ku mufuko, ngende ziko mfite ifaranga zo kunjana nizo kungarura. Nindangiza nibamba ifaranga ni sawa zisange za zindi ziri hano. Ariko iyo ugiye nda faranga ngo ngiye ngo mwivuga butumwa he ngo nzabona ngwiriya ngo bazompeza ituru, baza bari kwima gutya, baza bari kwimumuruka kwa kana maze ugakandagira mugu. Birasaba rero umusirikare kugira discipline mwikanisa. Semena mina discipline mwikanisa. Usigaye usanga abantu benshi umwe ngo ndavuga gutya ndavuga itonde umenye umuhagarikizi karavuga gutya, umuhagarikizi yaduhaye gahunda iyi. Nimba yavuze ngo ndurenze iyi minota tugomba kwireba, niba uvuga ngo ntugire gutya ntugomba gukora gutya. Itonde wumve ica kubwira, kubera ko twese turi abanyamwuka kandi twese dushaka kuvuga. Ko muragira ngo mwente mukeneye kuvuga. Noneho discipline irakenewe mu ikorari, irakenewe ahantu hose, kuko umusirikare ikimuranga ni discipline. Paulo rero ngo arangize arandika twasomye havuze ngo nuko rero mwana wanje uza wihanganira imibabaro. Umusirikare wese ahura n'imibabaro, arangwa n'imibabaro mu kazi. Baragukubita bakagukubita, bakubwira ukunja ngumi, bakagukubita neza. Nawe ibibazo biza bikujwigiriza bikakujwigiriza neza. Ariko kubera kuko turi abasirikare
tukavumiriya kubera kuko twanditswe. Amen. Ariko itari umusirikare uzama wutaba napfuye we turashize. Umusirikare ndavuga gutyo, umusirikare aravumira bakamukubita. Nigeze kubona umuhungu umwe yari umusirikare ahantu twari dutuye, maze shebuja wiwe aramukubita. Hari agakosa yari yakoze gatoya ngo arangeze aramukubita, yamayifata gutyo. Shebuja aramukubita, amukubita urushi, arazamuragira gutya, amukubita urushi, afata inkoni aramukubita. Uwo mungu ntishagaye none we kubera ko bari uwo muntu yari wo muri famille kabatse uyu mutipe karamukubita, narangeza mukanya mugenda inyuma n'imbunde. None nkamafata jewe ari jewe norumushiramo gutya umuri ukamwakana. Noneho ikintu cyantangaje ngwarangise amasura kandi ari ubuzima busanzwe yabamukurikiranye n'imbunde inyuma. Nomubwiye ati nawe banzu ujyame hasi kwishure. Ariko kubera ko abasirikare bagira discipline baramukubita, akavuga ati naje ko barantoza ejo naje nzoyobora abandi. Umva ngubwire nta waba umusirikare ngo yishire mu zisi ngo narangiza aneseze uwamwandikiye ubusikare. Niba ukeneye kunezeza Imana komera ku busirikare, ugira amahame, Imana izagufasha. Mwakira ijambo ry'Imana.